Reka nizere ko mumeze neza mukomeye mwese aho muherereye mu mpande zinyuranye z'igihugu cy'u Rwanda. Twizere ko ibintu ari amahoro cyane ku bakunzi b'ikipe ya APR Football Club. Mugeze magingo yanga ya rwose ikipe ya APR Football Club imaze gusinda ndetse no gusezera ikipe ya Azam Football Club yo mu gihugu cya Tanzania mu mikino ya CAF Champions League. Wari umukino wa kabiri wo kwishyura mu gihe umukino ubanza ikipe ya APR Football Club yari yatsinzwe n'ikipe ya Azam Football Club igitego kimwe ku busa. Murabyibuka ni umukino wari wabereye mu gihugu cya Tanzania. Yego, umukino wari wabereye mu gihugu cya Tanzania. Mu kanya gato cyane rero gashize ikipe ya APR Football Club imaze gusezerera ikipe ya Azamu Football Club yo mu gihugu cya Tanzania. Ibitego bibiri byose ku busa nibyo iyitsinze. Hanyuma rero bihita biha amahirwe cyane ikipe ya APR Football Club yo guhita ikomeza muri raundi yindi ya kabiri ikurikira aho igomba guhura n'ikipe y'igihugu n'ikipe ya Pyramide mumbabare yo mu gihugu cya Misiri. Wari umukino w'amateka, wari umukino kandi wo gusiga byinshi cyane ku ikipe ya APR Football Club. Wari umukino abakunzi ba APR Football Club bari banyotewe kubona batsinda nyuma yo gutsindirwa mu gihugu cya Tanzania nabwo igitego kimwe ku busa nabwo cyabonetse kuri penalty ariko nayo itaravuzweho rumwe cyane n'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club. Itariki ya 24 ni itariki idasibangana mu mitima no mu ntekerezo z'abakunzi ba APR Football Club. Kubera yuko ibi babigezeho babiharaniye, ibi babigezeho rwose babishimangira, Mugisha Gilbert barafinda barafindura. Abayo gushimangira ku nshuro ya kabiri gutsindira muri stade y'igihugu nkuru Amahoro Stadium. Nyuma yo kwakubitira ikipe ya polisi iyongeye kuhababariza ikipe ya Azamu abarasha igitego cya kabiri cy'umwaka cy'amateka. Abarasha igitego cy'amateka cyane, igitego gifite byinshi cyane kivuze, igitego gihatse byinshi cyane kubera ko nicyo gitego rukumbi gihesheje APR Football Club amahirwe gukomeza muri raundi yindi aho rwose igomba guhura na ekipe ya Pyramides yo mu gihugu cya Misiri. Umukino utegerejwe mu kwezi gutaha kwa cyenda hagati y'itariki ya 13 na 15. Ibi bivuze ngo rero na kazi katoroshye ni n'urugendo rutoroshye ku ikipe ya APR Football Club. Irenzi raundi ariko noneho raundi indi igomba gukurikira ni raundi ya kasa mutwe cyangwa se raundi ikomeye gusezerera ekipe ya Pyramide. Bizasaba akazi kakomeye cyane kandi akazi katoroshye ariko binashoboka yuko abasore ikipe ya APR Football Club bazageraho bitabagoye kuko ni ikipe rwose nziza cyane. Iryana yarahasha abakinnyi beza bakomeye, umutoza Darkonovic arabikoze ahesha ikipe ya APR Football Club indi tike. Ayesheje APR Football Club indi tike y'amateka ikomeye. Ntekereza ko ari tike abakunzi ba APR Football Club batazapfa bibagiwe n'akana gato. Batazapfa bibagiwe n'akana gato cyane bijyanye n'ibyo umutoza wabo abakoreye cyangwa se akoze agahesha insinzi ikipe ya APR Football Club. Sasa rero muti bimeze bite? Amuti bimeze bite rwose arabavuga batari kubundi igitego cya mbere cya APR Football Club cyagiyemo gute, ryari, bigenze bite, ari inde muntu ugitsinze, hanyuma nyuma y'icyo gitego APR Football Club yongeye gukora iki
APR mu byukuri igaragaje ko ari ikipe iryana APR mu byukuri igaragaje ko ari ikipe ishimangira insinzi mu byukuri mu buryo bwa nyabwo dore ku igitego cya mbere cya APR Football Club rero cyagiyemo hanyuma stade amahoro yose igahita iba ibara ry'umweru ndetse n'umukara umva uko byari bimeze stade amahoro hano iremera nubwo nta gitego cyari cyaboneka ariko abafana ba APR ndabona abatuje iki ni ikintu kimaze igihe kitugora Axel aba babare yo baba ba APR babe ijya amavubi ari gukina atasemera izo Remera, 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 tuza nagi kuba cyacitse. Tekana, remera, tekana. Kanombe, tekana, tekana. Mijina, tekana, Kimironko, tekana. Gishushu tekana mu bya munyarwanda rikonse umwana mwose utuje tekana ntabwo ari imperuka ibaye induru wumva hafi wawe nta gikuba cyacitse u Rwanda ruratekanye n'igitego cya APR uyu murindi n'igitego cya Rubona Kaja Bosco rukuba inkondo umwana w'igatsibo APR APR tupo ndani APR tupo ndani Rwanda umeka Rwanda tuza Rwanda shira umutima mu gitereko nta kibazo gihari radio yawe wiyifunga bimeze neza pasi vuye ku ruhande kurasi ya kasa mutwe pasi hindura ibintu hano akurikira icyo bita icyerekezo cya baro bamwita Rubona Kaja Bosco umupira akoze ikirenge cy'iburyo awushyira hagati mu izamu umuzamu wa nishundura zinyeganyega washundura we washundura we reka nkurebe nk'ubutumwa washundura we akerekezo yagutsindiyemo washundura we agatete yagutsindiyemo washundura we banza unyuma
yego icyo ni igitego cya mbere cy'ikipe ya APR Football Club rero yari maze kuba inagamo cyane stade yose ibyishimo biba byinshi cyane gusimbukira hejuru reka sinakubwira tega matwi washundura uracyanyaganyaga wow ishundura zirumvira ziranyaganyaga APR tigi sumuji APR indiri binono amajwi mashyira hejuru mwuba izina ruboneka Jean Bosco APR kimwe ekipe ya Azam FC ubusa kabisa ko nanye ikipe ya APR yego nguko rero uko byari bimeze cyane ikipe ya APR Football Club itsinda igitego cya mbere ruboneka Jean Bosco aka Rukubi Nkondo umuhungu w'igatsiba rwose mu burasirazuba bw'u Rwanda abahesheje APR Football Club insinzi niko navuga kubera ko igice cya mbere cy'umukino cyasaga n'ikirimo kirarangira abantu benshi gyewe hari ku munsi w'ejo ndimo nganira na mugenzi wanjye Lucien Kamanzi ahantu hamwe no ku munsi ahubwo ari wabanje nabwira nti rero Kamanzi rwose tudaciye ibintu ku ruhande APR Football Club iramutse APR Football Club iramutse itarangije feri mu minota 30 ya mbere cyangwa se mita ya mbere deja rwose tayari ekipi zaba yavuyemo ababyumvise ubanza babyumvise baravuga bati reka turangize feri hakiri kare cyane iminota 45 rwose mu inyongera 6 bari bashyizeho APR Football Club igira itya ibinazemo igitego cya Rukubi Nkondo igitego cya ruboneka Jean Bosco tayari nduri Nyarugenge zitangira kuvuga ingoma rwose zitangira kuvuzwa abareba baraho ngaho batangira abareba batangira gukonja ariko mwabantu mwe ikipe ni ukuvuga ngo ikipe nihagarariye igihugu ntabwo havuga yuko baravuga bati APR yo mu Rwanda yatsinze ako kantu ntabwo abantu kabatera ishema APR yo mu Rwanda yatsinze ntabwo kabatera ishema ariko namwe barayo mwabaye mute rwose bamwe muri mwebwe sabareyo bose ariko bamwe muri mwebwe rwose mujye muba vigira iyi stade twayubakiwe n'umukuru w'igihugu twagombaga kwinezererwamo rwose yewe nta kipe mfana mu Rwanda ariko APR Football Club nashakaga kwitsinda kandi ndishimye kuba APR Football Club itsinze ibitego bibiri igasezerera ikipe ya Azam yo muri Tanzania rwose dore ko igitego cya kabiri cya APR Football Club cyagiyemo hanyuma rero impaka zigahita zicika hirya no hino mu gihugu abanga bagakonja bagatangira kukanywa abaserebura bagaserebura nuko byari bimeze ku gitego cya kabiri bakaba yenda burimo uyu musore kirongozi bukamo wenda Ani Elijah arejeho hakivuga yuko ngo kuri zuru na gatatu ngo bazaba babaye umunani wenda babagize umunani polisi yabifite icyo yazana ku meza y'ibiganiro ariko izi kipe zindi my brother so bita izi kipe zindi zitari za polisi bita za Kiyovu na za S Kigali ikintu APR iri gukora atasiyo afungira umupira ku murongo neza cyane Tadeo Luanga afungira ku murongo uri hafi kujya muri kona ariko arawufunga neza cyane atuje nta kibazo atasopira kwande Yannick Bangala Litombo Yonazam chomeka pasi feto tompira kwa Lusajo kapteni wa muruhande rw'uburyo Lusajo araga pasi mirega twa cyane Jibril Sila mu ruhande rw'uburyo nubundi mu Nyagambia araka musubiza neza cyane Lusajo Iberezo Mtoni Alfonso Blanco Ejoro Yara funze baro neza cyane mu kirenge cy'indyo ayipasa neza cyane mu moso hindu kirakora frappe kabisa dagaritse ariko amahirwe makeya ye ntabwo umupira ugiye kukirenge neza uyisuge inyuma izamu ari na kumutoza APR FC ahamagara Richmond Ramti amubwira ati nyene serivisi zawe muri ino minota 60 Richmond na Ramti arimo akazina kitwa ni natwa muri Ghana ni Richmond ni Ramti ya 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 ya
Richmond ni ramp tabisa granaryo cheke cyabaga riragoye kurivuga akukani akusha usiku ukagiyemo numva biruzu Richmond ni ramp tiko bimeze ako kagomba kuba karemo cyane kabisa aya reka turebe kanagira abantu ariko koromo pfafa zamuka bihuta rauta kaza shur sidibe pera pere bara ekipera neza cyane 561 numwe imbere zo attention Mufana wa MPR uri kumba radio Rwanda Chani toroshi tumanukane n'igitego cya Jiribere Chani toroshi rya telefone yabwira mugenzi wawe muzunguze bwira mugenzi wawe mucana matoroshi ya telefone muzunguze twese tuzunguza wari muri stade zunguza Chani toroshi uzunguze Zunguza! Zunguza! Zunguza muzunguza azamu! Zunguza! Stade yose mwese amatoroshi muzunguze! Stade yose muzunguze! Mbere kugaruka kuwa radio stade yose! Yose! Yose muzunguza amatoroshi ya telefone! Ndashaka ko tubikorera umukuru w'igihugu nyakwa Paul Kagame. Let's do this for our PK. Zunguza bikorera Kagame president wa stade. Zunguza hangani ukwe kumuzunguriza. Nani kindi nyuza zunguza n'utazunguza nonaha. Wow! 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 Zunguza zunguza zunguza. Reba stade ukuntu yaka. Reba uburyo abanyarwanda bakunze igihugu cyabo reba uburyo abanyarwanda bakunze nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame reba uburyo ubabwira kuraponda bakabikora utabimukorera wow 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 unbelievable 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 muri anari atangiye kugarukamo mu byukuri ni unbelievable ibintu utapfa kwizera yuko byagombaga gushoboka ariko birashobotse APR Football Club irabikoze yongeye ku mwami w'ishyamba hari umuntu ugeze kuvuga ngo ubundi intare yisanze ite mu ifarini Philippe nanjye kubyumva ariko noneho birangiye intare yavuye mu ifarini igaruka igaruka mu ishyamba imbaraga zayo yongeye kuzisubirana ya ntare yo APR yongeye kuba APR APR barekura baro ndende cyane nyuma kurekura Romain Sipasa kuri Azam barafinda Jiribere nguko rero uko umukino waje kuba urangira cyangwa se umukino wagenze wa ekipe ya APR Football Club ndetse na ekipe ya Azamu yo mu gihugu cya Tanzania umukino urangira ekipe ya APR Football Club igize itya rero yegukanye insinzi yayo y'amanota atatu ari nako isezera cyane ekipe ya Azamu yo mu gihugu cya Tanzania rwose isezera irushije cyane isezerera irushije cyane ku buryo bugaragara rwose APR yongera kwerekana yuko ari ikipe y'igitinyiro yongera kwerekana ko ari ikipe y'ubukombe yongera kwerekana yuko ari ikipe ntahangarwa yongera gushimangira yuko
ari ikipe y'insinzi ari ikipe y'ibigwi igisigaye n'urugendo rurerure cyane rutoroshye igomba guhuramo na ikipe ya Pyramids yo mu gihugu cya Misiri ariko ibi ngibi nabyo birashoboka cyane ko APR Football Club iribuze kuba yagira cya igasezera ikipe ya Pyramide ubundi impaka zigacika ngaye nguko rero kudesha po kubasore ikipe ya APR Felicitations cyane ku bwiza bw'ikipe ya APR ndetse n'umutoza w'ikipe ya APR Football Club ntako batagize bakoze ibyo basabwaga gukora mu maso y'abatumvaga yuko bishoboka mu maso y'abatemeraga yuko APR Football Club ikome gusezera ikipe ya Azamu ya Bafeitoto ya Mamutasingwa ewan merci beaucoup ku ikipe ya APR Football Club nicyo kintu navuga ni naryo jambo jyewe nasorezaho rwose kuri uyu mugoroba havuga ni APR Football Club ntako mutagize mwatanze ibyo mwasabwaga gutanga mwatanze ibyo mwagombaga gutanga umuntu utabyemera rwose umuntu waba arimo arabaveba akavuga ngo APR Football Club ntabwo mwakoze ibyo mwagombaga gukora uwo ntabwo ari uwanjye pe nimpa mwanyu ntabwo ari uwanjye ariko icyambere nuko APR Football Club ibikoze abanyarwanda abakunzi b'umupira w'amaguru abakunzi ba APR Football Club ibyishimo ari byose cyane